nyuma yo kurya rero tuvuga ibibazo by'imiceri dukurikiyeho ibintu byo gushyingiranwa hakazazamo ibikorwa byo kurongorana hakavamo kubyara hakazamo no kurera hano rero igikorwa cyo kurongorana kwa gati kuri aba bantu b'imyaka 18 kigiye kuba ronje ariko ubusanzwe kirahari umushinga w'itegeko rigenga abantu n'umuryango ugaragaza ko umuntu ufite imyaka 18 ushaka gushyingirwa azajya abyemererwa harebwa impamvu zumvikana buretse gato ku mpamvu zumvikana impamvu ya mbere iruta izindi ituma abantu bajya kubana n'uguhuza ibitsina baravuga siko buretse nari nkoshaka akaboko ntago ariko bakoresha impamvu yo kurongorwa uziyindi no kurongora ni iyihe ntabwo ari ingaruka zihamye abantu barimo gutekereza umuryango barimo barawutekereza nka software turimo gushyira mu mashini ntabwo barimo kuwutekereza nk'ikintu kidufashaho tugomba kugumana nk'abanyarwanda birambye byo kuvuga ngo nitudaseza n'ivangamutungo bisesuye bya bindi byose ngo bizwa ko ntamukunda dorere wikurura uyu mukobwa uzi ngo wazanye ikizungereza ubonye umugore muzima w'umutima nawe uzanye umujura wo gutwara imitungo imyaka itanu urega umuntu ufite intego yayishinyiriza ko dufata keredi muri banki y'imyaka icumi tukayishyura none wananirwa gushinyiriza ngo uzagabane n'umuntu etaje eshatu waraje uzanye ibiyiko bibombora rutanda nabyo bya pirate waguze nyabugogo icyo bintu ni ibiki icya mbere niba gusezerana nicyo giteje impagarara zo gutandukana amanywa nijoro nibasezerana ivangamutungo muhahana pointre njyewe sikovia sinemera ko umwana w'imyaka 18 arongorwa cyangwa arongora tugiye gutuma abagabo bakuru bashaka ababana babandi bifuzaga gusambanya ababana mubahaye itegeko ribaha kubaryama kuba bagira abagore hagati aho barimo kurongorwa umuzatangira gukora komenti ku itegeko rya simu ngira ngo iri tegeko umunsi rizasohoka bavandimwe inshuti tuzakoresha umugoroba wo gukora ikiriyo cy'umuryango wacu kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Miki winjira hakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 0794 280 483 cyangwa se 0788 585 0884. Scovia Fashion Shop, style with us. Nguhaye ikaze ukurikira ibiganiro kuri Mutesi Scovia, urubuga rw'ibitekerezo. Waramutse neza Scovia. Cyumweru kigezemo hagati none umwaka gurashize oya ngo wabibonye oya ntabwo urajya mu kwa gatatu wakanyaga abahanga ngo bari kubara ngo bafite aho bajya ariko nibyo usigaje amezi make ngo urangire ku ngengo y'imari mu kwezi kwa gatandatu tariki 30 buri wivuze ingengo y'imari wa muntu hari inzego zishobora kwikanga ikizi regene wasake imyaka 2024 se byihorere ngo zigisobanuro zizaba hano icyo kintu reka ninde wundi se utaraduhaye ibisobanuro akagira icyaba ngayo nguko urumva ariko byaje kurangira cya kigo cyawe FD cyemeje ko ibintu birimo nta kintu kiri mu muceri cyica uramuceri wabuze ngo turye barawumena kuko hari impamvu yo kuwumena iruta kubishyira ku isoko ngiye nabwe ngo ndimo ndashakaga ngo nsuzume impamvu kubera ko hashobora kuba harimo impamvu irenze ko umuceri wacitsemo kabiri impamvu irenze ko bapimye ubuziranenge iyo mpamvu kandi ikaba itari bugaragara urabona hari ukuntu umunyamuhari ngo yariye umwana nyine nyamuhari yabonye umwana w'intama iravuga iti hati turakibonye cya cyane reka tukirye akana kanyamuhari katirega mawe uriya ntabwo ari wa mwana w'intama y'ejo yaducitse ati niba atari yo nimwe mu kubanza kumenya hano harimo hararibwa umwana w'intama nyakuribwa uyu muceri ugiye urimo iki gihombo cy'abacuruzi gishingiye ku makosa gusa cyangwa amakosa atagira igihano ngo babahane ibintu bitarimo uburozi bigasabwa kumenwa cyangwa gusubira iyo byavuye ni iki kirimo kuba hari ukuntu cyaba bajyaga batubwira bati mupfuke ku maso
Zase nipfutse ku maso. Kandi rero. Ureyo tugomba gusoma imirongo iri hagati y'inyandiko. Mvugo. Itanditswe yindi bashobora gusomesha kamashini. Cyangwa yindi bajyana muri forensic. Ugatanga pasiporo yawe ngo barebe uburyo ari orujinari bayishyiraho ikajya yerekana umwijima ntiyerekana imyirondoro urabona ka kantu tuzadusikana kariya niko iyo bagasikani amazina amafoto ibintu byose biraza nirangamuntu uburyo n'ibindi bintu byose uzareba izi baji baduha zisigaye zifite utwo utu aha wakabonye kandi iyo bagasikani ama nuza yose azamo ubwo rero ngo hari ukuntu biba birasaba ko iki cyemezo cy'umuceri birasaba ko tubanza tukagisikana tukareba makuru biduha tukareka gusoma ibintu byanditse inyuma kuko buriya muri skani harimo akantu ariko reka nigendere urumva tugiye gukurikirana ibintu uko bikurikirana ubwo tumaze iminsi tuvuga kukurya reka tuvuge kukuryamana ryamana si byose ariko reka none mbihindure runaniro tuvuge kukurongorana ushyize ku rundi rwego mbwiriza ushaka ko dukoresha gushyingirana ntacyo mbese mvuga igikorwa ne kuvuga objective kuko kuryamana nyirayo ngo kurabo uko bashakanye ni ukugira gute uretse ibiri handitse mu ngwiki kankubaze kananye soma gake none se tuvuga inyito tuvuga inyito twe kuvuga igikorwa igikorwa cyo ni ukurongorana inyito ni ugushyingiranwa tuvuga iki muri ibyo mbwira icyo uhitamo twivugira inyito okay gushyingiranwa nyuma yo kurya rero tuvuga ibibazo by'imiceri dukurikiyeho ibintu byo gushyingiranwa hakazazamo ibikorwa byo kurongorana hakavamo kubyara hakazamo no kurera itegeko umushinga w'itegeko tangira uko inkuru itangira sa kubera ko njyewe iyo nyovu w'abantu baciye kuba ngo abantu bagiye gushyingiranwa cyo kandi mu ndakunda ko wahisemo gukora ijambo gushyingiranwa naho aba bakobwa muvuga mutyo nabo basore igikorwa cyitwa kurongorana nicyo bagiye kwimiriza imbere woye nicyo baronshinze urabona uruganda rurakora rugakora imirimo yarwo rukaba bararusubiza nasanga rwemerewe gukora hakaba umunsi wo kugira gute launch kandi rwakora we rumaze imyaka 10 rukora none rugafungurwa ku mugaragaro kunyirigikorwa hano rero igikorwa cyo kurongorana kwa gati kuri aba bantu b'imyaka 18 kigiye kuba launch ariko ubusanzwe kirahari ariko iyo bibaye launched habajemo izindi nshingano komeza twumva umushinga w'itegeko rigenga abantu n'umuryango wagejejwe imbere y'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite urimo impinduka zigendeye ku bibazo bigaragara mu muryango nyarwanda birimo tanya numva uyu mushinga icyo ugiye gukemura twagiye urimo impinduka zigendeye ku bibazo bigaragara mu muryango nyarwanda kambanze nsenga irisengesho imana ibimfashemo iki kigano kirangire kitanteranyije namije prof ko ndimo mfite umutima mwiza rega iriya ministeri dufasha muri porotokole ijyanye se wa Maria Haryane Dr. Omar Baratia uyu mushinga iyi ministeri iri muri gahunda ya porotokole kandi yayikoraga neza ntibinteranye nabo Haryane dufite cyane professeur umugabo dogiteri professeur ni wavuye urumva professeur yasimbuye na dogiteri naringize ngo ndabicuritse bose gusa nari kubita abandi ntabwo bari nabafande yego gusa ni bamwe mu bahanga bari mu Rwanda naba PhD ku bibazo bigaragara mu muryango nyarwanda birimo gatanya zitinda gutangwa bigatuma uruhande rumwe rukomeza guhohotera ubundi iri tegeko rije kuzihutisha gatanya zitinda gutangwa bigatuma uruhande rumwe rukomeza guhohotera urundi icyo komeza cyo cyo ndakemeye kugeza no kukwicana mu bisubizo biri muri ritegeko harimo ingingo ivuga ko umwanya munini wo kungaba ashaka gutandukana wakoreshwaga n'urukiko utazongera kubaho ubwo urukiko n'ukujya muza muvuga urukiko bakabaza bati Sam urashaka kugumana n'umugore wanjye ati ntabwo tugumana kubera iki simushaka ese nyiramwiza w'ibumbogo wowe urashaka kubana na Sam ati ibyo ninde wabikubwiza dutandukanye mucamanza birangiriza komeza kuko ngo nibijya binanirana mu nama y'umuryango bikagera mu rukiko ruzajya ruhita rubatandukanye si ibyo navugaga se ibintu ni bibiri uyu muryango yisanzwemo nta nubwo iteganywa n'itegeko uyu muryango ni nko kuvuga ngo mwananiwe kumvikana umuryango wenda murawubwira adafite imiryango ntabwo ikibazo ari umuryango ntago biri mu itegeko
banze kubireka kubivuga ariko urumva haza hari raporo bashyira nk'urukiko ati umuryango byara oya ntabwo itegeko ryasaba n'irisaba raporo y'umuryango bizaba bisa nkaho basaba raporo y'umudugudu none niba beshya urukiko ko banyuze mu nama y'umuryango ntawe banyuzemo niba batawushaka se itegeko rirateganya baravuga ko hano umushinga tegeko arashango niba kubikora kwanyu mu muryango byabana nk'uko nubundi mwashakanye mwabyiyemeje kandi mwa mwagiye no mu muryango we mujya gushakana ariko nta itegeko rivuga ryemerera umuntu ko bashyingiranywe rimubaza ngo umuryango warabyemeye ni nk'uko no gutandukana batazabaza ngo umuryango wabyemeye komeze hano uzi ukuntu ibintu hano umucamanza ajya abaza ibintu ni bibiri harya tegeko nyuma yuko bakatiye kidi twagiriye abagabo n'abasore n'abagore bamwe mufata abantu kugufu wababwiye kuntu gahunda ziba zimeze ibintu aba ari bibiri ni ukujya utareta umuntu umubaza ngo urampa ntumpa naho nukomeza ukavuga ngo turabona buriya rero ushatse wagira kungenza bazakurega ku nkeke cyaha cyahamijwe mu rukiko bidasubirwaho nandaguha ubwo bushake uzabutuzuye ubushake nabwo ariko umubwira uturampa ntumpa umuntu wabwiye rimwe akaguha kuvuga ko atarafite ubushake byazagorana ariko waramusabye inshuro eshatu akaguha ku ya kane ushake dushaka kubipima tugasanga ni inusu kandi agomba kuguha byabaye ikiro kiro ku kiro iri ni itegeko ryatanzeho ibitekerezo byinshi abadepite bagaragaza impungenge ko gatanya zimaze iminsi ziyongera zishobora kuzatuma ahubwo noneho zikuba inshuro nyinshi bitwaye siki uriya none se aho kugira ngo abantu babane barafunze se buriya muri gereza no kwa muganga hamahitamo ufite yo kuba uyo kutabana n'umuntu nibi bitarare se hashi kuburwaye nihujya niba gereza ari mageragere uko zicyaha nihujya ariko yari ugusohoka ujya Marioti nkajya Serena ndakajya unomo ashobora kuva mu njyana mu gereza y'unaka niyo numba nateka cyambere gaho cyabambere iyo umuntu bamufunze babagufunze kucyitwa amahitamo ayo ariko hano rero kubana k'umugabo n'umugore bigomba kuba bimeze nka hoteli ngenda ashaka gusohokera muri hoteli y'i Kigali urashaka iyo ku Kibuye ku mazi noneho wajya no ku Kikobo guti nkeneye iyo mu kirwa mu kirwa wasanga bidahari uti ndashaka kugenda ku bwato ukajya muri bwa bwato harya babwise nde Maria nde the queen harya bwa queen yitwa queen bwa bwato bwaronje inzu ejo bundi ni queen babaye babwita queen agahinda kanyi ca bwarakorewe i Rwanda kubera iki kuki gutiswa umugabe kazi niba bashingiye ku bwami twabashaka neza kuki niba babwita queen abongeza bakazabwita batu bwabo turi nibi abantu baradukoroneza bakageza naho nibyo nabana twibyane tutashobora kubita mutima w'urugo mutese tukagomba kumwongeraho scovi rego umuntu yaratwisha twica ahereye munda kandi ngo mu mategeko n'ujya kubyandikisha bate wajye usobanuka ariko ubwo banditse ubwato bugendamo babwita queen kubera iki kuki butitwa umugabe kazi torire nyiresibura nyirakivu niba ariwe koko yari umwami kazi siwe yari umugabe kazi ariko samu ntagomba kumujyana muri santire Icyizere oya santire Icyizere ifasha abantu kubijyanye n'imitekerereze abantu nimukajye mwicwa n'agahinda kabatera kwiyahura yego wa mutabashije kujya ngo tuzajye kuri stade kubyina inkuru yacu ya 30 wajya muri santire Icyizere ubuzima bukagaruka mwabantu umwe umugabo arimenya kwibura gapfa ni mutivuza muziyahura hari ibitekerezo by'abadepite bahise bamanuka kuri ingingo bari ku kibazo ngo cy'ukuntu gatanya iziyongera iribwe iyongera nyine kubera ko abantu babanye badashoboye kubana komeza depite Muhongayire Christine nge numvaga rwose ufashe iyi mpamvu ukayihuza n'iyuko hari igihe kirekire cy'urukiko rwafataga mu gihe cyo kunga abashaka gutandukana ubihuje urimo urabyoroshye cyane ibijyanye na gatanya bigatuma buri wese yumva byoroshye kugana inkiko no guhita agenda bagatandukana n'umuntu kandi hari ibyo batari bahujeho gato none se honorable kuki wumva ko ubundi umuntu yarakaye umujinya utuma ashaka umwavoka agashyira ikirego muri sisiteme kikazakirwa ku rukiko yagishyizemo ku wa mbere urukiko rukazagisucyakira ku wa gatanu rukazatanga itariki ku wa gatanu w'igitaha byose by'umweru bibiri aba yari umujinya wikubagaho umujinya waba washize ikirego ukakirutira ati gye numvaga ari ingingo zazasubira kwigwaho ku buryo bisobanuka niba hari ibidahuzwa bikagaragara mu itegeko ibidahuzwa nikize niba umuntu yasabiye umuntu ni ubuze iki murimo
Rega bana abantu niyo bari mu rukiko ntago babwiza abacamanza ukuri. Kuri kubahe. Baba bafazi icyo bapfuye bagashaka ikintu cyakumvikana vuba bakaba ari cyo baburana. Ibintu ni bibiri. Hari icyo bapfanyirizina. Cyagushaka impamvu. Kigatuma kizana n'izindi mpamvu zose. Noneho baba bari mu rukiko baburana gutandukana. Baba baregera abantu mu muryango bakaregera impamvu zavutse ariko inkoma kayicaraho. Umugabo akavuga ati rega tuye umugore afite imico mibi. Ati kitaransuzugura atajya yatinye kuvuga ko hari umugabo ubiwe. Uko mvuze byaba ari ikibazo yazagira imyaka yo kubaho kurusha ko yabireka ariko agatandukana nawe. Akajya yica avuga ati kuri ako bari ukunsuzugura. Ariko akajya avuga ati aransuzugura anukira mu ruhame agira atya. Abona ko abata umugore utuka umugabo rero. Nibatandukane koko. Ariko impamvu yo kumutuka. N'impamvu yo kumusuzugura. Umuntu yagusuzugura nta mpamvu yo kugusuzugura. Hanyuma uyu muntu yakwadukana umuco wo kugusuzugura nta yindi mico mibi yagiyemo yatumye uwo yabonaga ari uw'agaciro atangiye kumugira imbwa. Burya umugore niwumva atuka umugabo ngo uri imbwa. Ujye umenya icyabaye. Aba yabonye undi mugabo abona ko yaba ari we mugabo. Ntibinteranye n'abagore kandi navuze ko ikiganiro nkirangiza nta muntu binteranyije nabo. Soma ibikurikiye. Undi mudepite nawe bifite ariko gutandukana nge ndumva bakwiye gutandukana kuko abantu kubana ni amahitamo. Amahitamo yabo niba yashize ni nk'iyo nari ibyo wari ibyo kurya indi idashobora kwakira igifuzo icyo gikorera n'umubiri biragaruka kirabidaha. Hanyuma kuki umugabo n'umugore bananiwe kumvikana mubabwira ngo nimujye mu nzu mukingi tuzakomeza tubasenge. Gusa hari ikibazo umugabo n'umugore bapfa kitaha. Icyo bapfa ni igihe umugabo aza yarakaye avuga ati ibi byemezo ufata wa mugore simbishaka umugore atari ko niko nabyumvaga bakarakaranya ijoro ryose bwake mu gitondo akamaze ati nkabura turapfa iki. Bino bintu urabona byari byo. Bajya akamubwira ati bukacya umunsi w'ejo akavuga ati ntabwo atereka tubigenze gutya nibura tubigabanire hagati cyangwa se tubikore gutyo. Bwa burakari bwari bushingiye ku cyemezo bananiwe gufata. Ariko umuntu iyo yarakaye kuva ku wa mbere akazageza mu mezi abiri arimo kuburana adahiva ku izima. Jumureka agende ni nk'amazi atemba. Nabonye ariko ngo ba injiniya b'i Kigali bakora bino birarureba bakora bakoreshwa na Bwana Gasore Jimmy Dogiteri Minisitiri w'ibikorwa remezo. Bakora ngo ikiraro kizagicamo amazi atemba ariko kidashobora gutwara icy'amazi yatembanye. Ngo kidashobora gutwara icy'amazi yatembanye. Gitwara amazi ariko ntigitwara icy'amazi yatembanye. Kuri abashyiramo inkingi mo hasi se zitandukanye. Ni ikibazo cy'inkingi se. Noneho byahagera bya bindi bikahagarara. Amazi ntakomeze kugenda. Ntabwo ntuza byarangiye. Hehe. Cya kiraro cya ntuziriye. Rubagabaga? Harya rubagabaga yahe. Buriya bizangororera iyo bihuriye muri twa turere dutatu. Mwamenye iki uko bimeze? Amazi aracajeje ikiro ntabwo agica munsi. Kandi imvura y'ukwa kane igomba gusiba uriya muhanda bikarangira. Ubwo ufite y'umwana ufite ikintu umwe mugikuyeyo byarangiye. Hari gucyo nacyo gishinzwe meyo. Hariya na Jimmy Gasore akwiye kuba ariyo. Ariko kubera ko atatumenyereye yaravuze ati genda n'ubwa mbere muhuye n'abanyamakuru. Nyakubahwa niwumva mvuganye nuko tuvuga. Kiriya kiraro kigiye kurimbuka wicaye mu ntebe yikaraga. Kandi ukwezi n'ubushya bazaguhemba. Kandi uri mu bantu bagomba gufasha igihugu kwesa imihigo. Ingengo y'imari irahari. Ingengo y'imari ugiye kuyijyana ku kiraro kigiye kugwa cyatwaye za miliyari dufite izindi. Ntitwari ku nkuru y'abagore. Depite Bizimana Jean Claude wagaragaza ko ngo iyo urebye muri iyi myaka yatambutse raporo zagaragaje ko Gatanya zazamutse ku kigero kinini cyane. Igihero bikomeye kubivamo bigabanya umubare w'ababivamo. Ariko iyo habonetse ayo mahirwe yo kumara igihe kinini umugabo n'umugore babitekerezaho, yego ngo ntibaba bishimye ngo ariko bashobora guhindura icyemezo bakavuga bati ibi bintu bigiye gufata imyaka ibiri wabireka tugakomeza kwibanira. Ubwo se nka depite utora amategeko opozisiyo yacu dufite mbese ureba muri VAR. Ugomba kuba ari ucunga ko umuntu ukinnyi yakoze umupira n'intoki cyangwa ari umutwe. Akareba niba Henure hari yitwa Gatsieri Henure andi wati. Sumufaransa. Hari igitego yigeze atsindisha intoki atyo. VAR yari itaraza. Bakayavuga ngo ni umutwe kandi ngo cyabatwaye mu gikombe cy'isi cyangwa mu yindi shampiyona ikomeye cyangwa bibageza ku mwanya mwiza. Kubera ko VAR none umuvandimwe wacu ureba muri VAR. Yaba azi ko hari abantu babaga bari muri Gatanya umwaka icundi cyane.
noneho kugira ngo hapfumwe ntitwareka ibyohe birimo gushwanyaguza ingo zabyo bikagendaho kugira ngo bisige byisha umuntu komeza ngo abadepite benshi bagaragaza ko kuba abantu bavuga ko hari ibyo badahuza gusa bidakwiriye kuba impamvu umucamanza yashingiraho yemera ko batandukana nk'urugero venera ahubwo se kankubaza impamvu yo kubana n'abantu bishingira kuki suko hari ibyo suko bumvikanye itegeko iyo dusezerana turavuga ngo njyewe Scovia Mutesi maze kuba n'icy'amategeko ategeka cyangwa ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko kanaka amera umugabo tukazabana nk'uko twabyiyemeje none gutandukana kuki tutatandukana uko twabyiyemeje hagomba kuzamo undi muntu wo kubitwemeza cyangwa ibirungo by'itorero nibyo bikomeza kuba abantu ntabwo ari ibirungo by'itorero kuko itorero ryo rivuga ko bazatandukanywa n'urupfu na Yesu aje bariya reka nkubwire dufite ibihato bibiri hari idini rivuga ko umuntu atandukana n'uwo bashakanye mwatakiriho cyangwa Yesu aje Yesu ntabwo araza kandi umuntu aracyariho ubwo bavuga butumwe bari mu nteko barambarayaho ntibashobora kuvaho icyo bita kumata hanyuma ibyo byarangira hakaza imyaka y'abari mu nteko imyaka mu bari mu nteko nta numwe mu nteko hari sibiratera urimo arya nawe ya indese ko ari umujeni Maria afite umwana niba atarazana n'undi ngo byari uwa kabiri naho undi uhagarariye abakobwa harya yitwa Clarisse umusore wari urimo yamutaye inyuma rugo yarengeje igipimo ariko rero hari indi nkuru nabonye fiance we yagombaga ngo kugira akagira amubonye ku rutonde rwo kumusimbura nuko ariko rero ngira amagambo ntimba mbizanye ariko n'ubuzima bwite ibyo ntitubivugaho birangiriyeho ntacyo abantu bari no muri comment ndabihanije ushaka ko tuzabiganiraho tuzahurire kuburira mu mazi ukabona mu majya byose tugomba guhurira kuri Scovia Fashion Shop aho imyenda iri abantu tuzahura kuri stade ejo bundi kuwa gatandatu mu gitaramo cy'inkuru ya 30 umuntu wese muzajya mubona yambaye nabi mujye mumenya ko yananiwe guhamagara iyi nomero Depite Mukeshimana Chantal wavuga ati hakwiye kugaragazwa ibifatika bijyanye no kudahuza kuko abantu benshi badahuza ibyo badahuza biratandukanye ngo hari idini hari n'ibindi abantu bashaka idini twavuze ko umwe agomba kuba hajya ati yewe nkavuga ko ngomba kuba umuporoso mu rugo rumwe tukaba twananiwe kubyumvikana ndaguha urugero umunyamakuru mugenzi wacu asigaye aba muri Amerika ari Sudi yari umusilamu umugore ari umukristo hashobora kuba hatarabayeho gusezerana imbere y'Imana ko buri umwe atari buve ku izina ariko kuko babana nk'uko bagize bate babyiyemeje imyaka ibaye 10 kandi n'isheri ishusho babyaye abakobwa beza batagira uko basa kuko babanye uko babyiyemeje kandi ntacyo bibatwara mutanzeho urugero kubera ko ari umuntu uzwi niko babyiyemeje niba mu idini twasanze umwe agomba gusenga muri ADPR yateza agatambaro umugabo akavuga ati umugore utafunze shinyo wonye ndeye imisatsi yijugunya mu mujyi ntabwo turi bukorane iyo si impamvu aho kugira ngo ajye atwara uwiteze agatambaro k'umukara azarinda agongwa inkingi y'umuhanda ashaka kureba Scovia njugunya umusatsi yaretse uri wamubereye ikigeragezo agakurikira Scovia ujugunya imisatsi kuko ari cyo ashaka rega gushaka bitera gushobora icyo umuntu ashaka icyo umutima ukunda amata guranwa iki icyo rero umutima wanze avuga ko inka ifite icebera ibi ayo komeza ngo numvise rero aka gace gateye urujijo nifuje kumenya ngo ni ibiki nta rujijo gateye honoraba ahubwo uzi ikintu kateye gateye impungenge ku babyeyi iriya nteko rega ushobora gusanga 50% bageze mu gihe cyo gushyingira bakibaza bati izi ngo zaba abana bacu zitashingiye ku mana nizishingire ku mategeko ku muco ureba urangiye uba abana bacu tubashyizehe ni nka rwa wa mushinga w'itegeko bajugunye mu bigore pfiriya nako mu bishokoro wo gutanga uburyo bwo kubuza gusama imburagihe ku bajene buri uzi icyo wazize uriya mushinga wazize imyaka y'abari mu nteko uzi iyo bavuga ngo utorerwe muri kaminuza bakababwira bati ibutare duhuriye muri cya gisare hasi hejuru umwuzure udupapuro buri wese afite kayini karaga kayini kaka yigize ko bavuga bati muratora ko bafata imiti
bari bumanika amaboko ntibirirwa bajya kwandika bati kwandika biratinda twayamanitse reba niba byemera zamure batubyemera zamure none hasigara ushinzwe amatora higa uwamanuye akamubura akavuga ati se ko n'umupuranto wari hanze yamanitse kandi atari mu nteko itora tujye ku ngingo y'imyaka yo gushyingirwa gusezerana mu mategeko ngiri icyo bashi nacyo staje bagiye kuyikuraho somera nabyo staje iraboneka yero niba umuntu arangiza kwiga afite 18 ngo staje yatangira ku 15 tusoma gute se kare soma sa ubusanzwe amategeko y'u Rwanda agena ko umuntu wemere gushyingirwa abafite imyaka 21 harebwe ngo kuba yarasoje n'amashuri yisumbuye nibura gusa mu bihe bitandukanye ngo hajye hagaragaraho abantu bafite imyaka iri hasi ya 18 na 20 bavuga ko babana n'abagabo cyangwa abagore batarasezeranye bakagaragaza ko bazitiwe n'uko hari utagejeje imyaka yo gushyingirwa umushinga w'itegeko rigenga abantu n'umuryango ugaragaza ko umuntu ufite imyaka 18 ushaka gushyingirwa azajya abyemererwa harebwe impamvu zumvikana buretse gato ku mpamvu zumvikana usoma igika gikurikiwe ndakigiye kuzivuga bikemezwa n'umuyobozi ushinzwe irangamimerere ku karere dorere harya bamwe ngo tuvuge gushyingirana tuvuge kurongorwa impamvu ya mbere iruta izindi ituma abantu bajya kubana umuntu mpakanya cyangwa ntago babivuga ibyo ngiye kuvuga ni ugukora imibonano mpuzabitsina n'uguhuza ibitsina niyo mpamvu ya mbere noneho iyo mpamvu ya mbere niyo ubundi niyiza mu mutima noneho wa mutima ushaka gukora imibonano mpuzabitsina n'uwo muntu ikabisembura bikitwa urukundo rwa rukundo rwa wayikorana n'uwo wanga noneho urukundo rukaba ikimenyetso cy'uko uriya muntu ariwe mukwiye gukorana imibonano mpuzabitsina warangiza ugafata icyemezo mukabana mukabyiyemeza none barashaka hano impamvu ifatika yindi ni iyihe ko hari urwaye ashaka ngo atazapfa adasezeranye ko hari utwita akavuga ati sinshaka ko umwana avukira hanze ko hari ugiye kujya mu mahanga akavuga ati ngomba gusiga nsezeranye n'umugabo cyangwa umugore impamvu ubundi yo gushyingiranwa ni iyihe niba impamvu zo gushyingiranwa ari izo mvuze tukora abandi bashobora kutubwira izindi iyo gushyingiranwa birangiye hakurikira indi mpamvu ya kabiri ikomeye kubyara umuco wa kinyarwanda ubwo wenda abandi simbizi iyi mpamvu yo kubyara irangiye hasigara impamvu y'agaciro no kubaha abana n'umuryango ngo ukure ugwize icyubahiro niyo mpamvu eshatu zonyine ziri mu rugo atasha abashakanye ntibabyare imibonano mpuzabitsina yabaye niyo ryari ishingiro ryo gushaka cyabaye hakurikiraho intambara iyo icya kabiri ntabwo abyara imvuru zo gutandukana ziravutse ntabasha kuntera inda cyangwa ntiyasama ubwo intambara yo gutandukana igika cya mbere kirabonetse kuko yari impamvu imwe ya mbere yatumye babana kubyara iyo byanze imvuru ziratangira iyo abantu batari imfura ngo bihanganirane iya gatatu nuko wa muryango wavutsemo abana unahari kubahana byabuze agaciro k'umuryango kabuze urugo rurasenyuka ariko ikita rusange muri iyi nkuru yose twavuze ni ibitsina bihura wa mugani wa wa muvandimwe ati imana yararemye igihe ngo ibintu bizaje mu bindi aho igihe ikintu kije mu kindi pasteur wa ndo muri ADPR birukanye yitwa ndera ukunda kuvuga wavuze icyongereza barubaranirwa kugisemura atamashunushunu ati amashereka y'umupfakazi atamahuru ngo uyihene n'intama ubwo yarigishaga wasemuraga mu cyongereza ati pasteur ati icyo nta cyongereza kigira arakana ajya avuga akavuga ati hagataho ati umukobwa ari gataka ati hagataho harimo kurongorwa ntabwo niba uko yitwa hagataho rero icyita rusange ni imibonano mpuzabitsina ikigaragayeho twavuga ngo ni nk'inzu kuzamura ibikuta ni ukubyara gusakara tugasiga irange ni icyubahiro kigize umuryango ibyo bintu impamvu bazashingiraho ngo ifatike ituma umuntu asezerana mbere n'iki irenze gukora imibonano mpuzabitsina ndabona uri kubyumva kimwe na depite Mukayijore Suzana izi impamvu zigombye kumvikana ari mu bantu bavuga mu nteko ariko mureke iyi nteko nijya gusoza tuzasoma lisite z'abadepite dushaka aho babakotinze bivuga ngo hari abagiye kurangiza manda batavuze mfusha uwo mbere mu mwenda pe baravuga siko buretse nari nkushaka akaboko ntabwo ariko bakoresha baravuga none se yavuze ngo yego ntabwo aba yavuze byihorere biriya nyine biriya babyita guca amarenga ngiye gukora amarenga yo gushimira abantu bafite ubumuga bagira batya ubwo ukaba aramushimiye wawu
ngaha ati zimpamvu zigomba kumva abayazi bagongere bangire nirindi nge mbivuga ati ngo koko zikagaragara mu mushinga w'itegeko kugira ngo umucamanze ejo atazavuga ngo ngendeye ku mwana wa kana ufite imyaka 18 kandi wabo bakaba bifasha ashaka kwiga akazarangira akazabona PhD dusanze ndagendera kuri iki mbese atazabihitiramo umuntu icyagendera umucamanze ni wasigara ariwe pari ariwe uhitamo umuntu ati rongora agira vuba impamvu y'umwana irumbika ubundi se ko numva ngo umucamanze bigomba kujya mu rukiko kugira ngo ugaragaze impamvu zo kurongorwa cyangwa kurongora ni ku karere Saje ugende ubwire ushinze urangamira. Aya ashagira. Urubyiruko rwose rujyanye ku karere rwasubije isezerano ku karere. Uziki oya abo nabari muri 18 batari muri 21. Gitifu ntage impamvu yayumva ngayiseye. Ntabwo afite amatwi yumva icyo kibazo. Ngo iki? Uri abamushyize ku munzani basanga. Basanga ku karere ariko impamvu yumvikara. Aho bumva ikintu kibaye. Uyu muntu uzajya afata iki cyemezo nta nama yateranye. Aseze ubukene uyu mwanya nanye ndawaplayingaho. Aseze? Ubukene. Kutis. Churi. Umugabo ufite amafaranga azaya kugata umukobwa wa runaka imyaka 18. Namurebye nsanga ku myaka yanjye senkane. Ngomba gusazana n'akana gashyushye mu buriri. Iyo mpamvu yiho umugisha. Ati yo niyo yanjye bwite. Hanyuma dushakira impamvu igaragara yajya mu gitabo. Bayishakishe avuga ko agomba wenda kumwohereza muri Amerika kwiga masters kandi asanga uye nako. Kaminuza geza barangije sogondere ati kandi ntiyajyayo ntabashije kumushyiraho kandi niho mfite umutungo wundi agomba gukontrola akabona nuko yiga birasaba kwa umugore wanjye ati bariyo wandika bayandike iyo mpamvu ati karamu sinayibona yashira aramubwira ati iyo mpamvu irafatika ariko iraremereye ntaga karamu yanjye umwunda mugatika nko kubitika rito yabiki uzandike uwo mwenda wa prayinga itegeko nisohoka rimeze naho akazi abankurikira kuri radio nandi mubenye fundagiye ngiye ku karere ibaza uyu muyobozi ataye muri yo mbazira guseritifiye impamvu itumvika ituma ihujwe n'ikiza kumvikana impamvu yo kurongorwa yaburite se impamvu yo kurongorwa yaburite reka uvuze impamvu yo kurongorwa nibuka buriya nka ejo heza aba bana aho kugira ngo bige uko barongorwa nkuko kibata minisiteri y'umuryango itazanye umushinga w'itegeko usaba ko umuntu wese ugejeje imyaka 18 agomba ko yarizigamye muri ejo heza nibura akaba ariwo mushinga turimo tubura n'ubu ibyo ntago rakubwiye ko minisitiri yambwiye tumubajije iby'imirimo ukaba afite amafaranga atari wo berekera urubyiruko niyumva ashonje ariko reka mbabwire ibyiza byo kuba muri ejo heza Yusa byo muri ejo heza n'ukwizigama kandi twamenyereye ngo abantu bizigamye n'abakozi ba leta bazahabwa pasiyo cyangwa amafaranga yo mu zabukuru none wowe urimo kwikorera mu karani Nyabugogo ufashe icyemezo ku kwezi ukajya utanga 5,000 uziko ku myaka 55 uhereye kuri 25 waba ufitemo miliyoni 14 zisaga ukajya uhembwa 90,000 na ku kwezi byaje by'inyungu kuko ayo mafaranga yawe yamaranye igihe waba uziko ufite 25 ukajya ubikamo 10,000 waba ufitemo miliyoni 29 na ubikamo veni uziko yaba azajya kuri pasiyo imyaka 55 ufitemo miliyoni 50 nazijya kuba 60 kandi uhembwa 400,000 biburaho ijana igiceri cy'ijana mwabantu mwe mibare narayemeye none kandi pasi iba yaje mbere y'aho abakozi ba leta bajyaga batwirataho twari tugiye kubakosora none Valentina mu bibazo by'umuryango yazanye ntabwo yarebye uko imiryango yacu isaza yarebye uko igomba kurongorwa none cyokora hagati aho harimo kurongorwa koko ubwo rabantu mugane kuri ejo heza mukoresha iyo mibare kambabwiza ukuri icyo mbashaka kubamenyesha nuko amafaranga yamizwe na leta urimo urabyumva niyo hashira imyaka 100 barayishyura ikindi kiriho kuri ejo heza aya mafaranga kubera ko ari ayacu iyo uyu muntu yitabye imana aya mafaranga yaratangwa ahabwa abo yanditse ko yahabwa bitandukanye na RSSB upfuye ngira ngo upfana n'ibyawe ntabwo umuryango usiga ruhembwa simbiza ariko bazabidusobanurire hano cyane ko n'umwana wange yarengeje imyaka bavuze 18 abatakiyahawe ariko ejo heza ni ubwizigame yawe waburiho cyangwa utariho ayo mafaranga agaruka mu muryango
akoko ndakazi neza ibyarasese ibyo simbizi cyangwa niba nabyo mbivanze ndega ndaza kubazana abantu ba ejo heza ubundi buramu ejo heza ugize 5 na 5 ukivuga uti ndacyari mu kazi ndakora ntago ushobora gutereka nkomeze nishyiririmo sayange bo bavuga igihe bihera ariko ushaka kuvuga uti muzatangire kuyampa nsohotse kuri 65 azaba arayawe azaba yarazamutse bakayahuza na ya RSSB kugayemwa nk'ibihumbi nka 600 ku kwezi ushobora buri umusirimu ndakanyaga rero hari depute Nirere Marie Thérèse yavuze ngo umuntu w'imyaka 18 abatara yitegura kubyara no kurera ku buryo impamvu zatuma ahabwa uburenganzira bwo gushyingirwa zigomba kuba zikomeye ko impamvu zo gushyingirwa zo nazisobanuye n'ukurongorwa no kurongora byaba ari ugushyuha ntabwo gushyuha ute se impamvu icyo kikujyanye none ubundi sa darere wewe reka twikomere umuntu igitekerezo cy'ukuri wigenda na wigenda samwe mwonye ko ncitse sa wowe impamvu yo kurongorwa uziyindi no kurongora ni iyi yo gushyingiranwa yimbwire kubyara ari we ari harimo umugore yasamye gukora imyuna munza bitsinwa bihagarika nyine urumva ukareba kuko impamvu yo gukora imyuna munza bitsinwa ari ukubyara umugore yajya akora imyuna munza bitsinwa n'umugabo rimwe mu mwaka agasama bikabirarangiye ariko niyo atwite niyo yabyaye niyo aboneje urubyaro iyo mpamvu ntiva ni nko gusonza ni nko kurya gusa nyine kurya nanone turya muri resitora ntabwo turira ku muhanda turya twakarabye ntabwo tuyoza intoki zidakarabye tudutora tugenewe ntabwo twiba aho rero n'ibindi ni nk'ibyo ngo nubwo abayemere gukora imibonano mpuzabitsina ngo ariko kubijyanye no kubyara kurera ngo biba bigoye kumwinjiza muri izo nshingano nari busoreze ku mpamvu yo gushyingirwa kuri iyi myaka ibi byose bavuze ikirimo gikomeye kiruta ibindi nuko abantu b'imyaka 18 itegeko ribemerera hakaba icyemezo cyo kumusora imyaka 18 ashaka umukobwa w'imyaka 18 aba bantu bose barangije sogonderi sibyo nta n'umwe ufite icyo gutunga undi itegeko ravuga ngo ufite ubushobozi niwe utunga undi ntaho itegeko ry'abashyingiranywe rivuga ngo imiryango irabatunga niyo mpamvu n'ubu ujya wumva umuntu aburana ngo nkeneye ntiyase umusaza wanjye atari umukire ko akize n'umuryango waragukiriye niyo mpamvu bavuga ngo abatushije gato byagenda abanyarwanda baca umugani bavuga ngo mwene so nabyara ubyare natunga utunge kuvuga ngo genda damaraye ngo barakize bazantunga ntabwo ari byo none abana b'imyaka 18 na 18 kuri mugenzi we bashyingiranywe ninde uzabatunga kandi izi ngo tuzazibona ni amategeko ntabyemera zirarara zije cyane ko aba bana babiga muri sogonderi kaminuza bakamumpapa oya bafite urukundo rugurumana nk'ikamyo yari itwaye mazutu yafashwe n'umuriro kuko ibiyabira n'ibiri ku ruhande iba yaka noneho rero iyo imaze kuzima nako narimbeshye mazutu iratinda ruba rwaka nk'ibikenyeri inzu y'ibikenyeri cyangwa y'ibyatsi iyo izimye ivura icamo kuko nta giti gifatika kiba kirimo muri ibyo bishwangara byahiye ngo haba harimo umunyotwe w'igishiriro ucamo ukandagira ivu ryahoze nibamara kubana akamutera inda agatangira kuruka akaba atakibasha gusohokana nawe bakaba batakibasha no gukora imibonano mpuzabitsina ku rwego ruri hejuru nk'uko wa mwana ku myaka yumvaga aricyo kigiye kujya kiba buri mwanya bizagenda bite urwo rugo ruzatandukana ku mugoroba kandi ya mpamvu yo gutandukana ntibagore ni mpamvu yo gutandukana ntigoye icya kabiri gikomeye muri iki kintu mutarimo kureba kuri iyi myaka uyu mwana nanavuka urukundo rwawe rukihangana baramureresha iki cyo kugaburira abana bavutse badafite uko bari bugaburirwe ikindi kiyongeyemo hano umukobwa utwite cyangwa umugore umubiri ushobora guhinduka nk'uko utahinduka kubona abagore barangiza kaminuza biraza kongera biba ingumi kutese hari uwo bizaba uyu muryango utifashije cyangwa wifashije bigereranyije kandi ufite abana b'inshingano zo kurera ntabwo bazabasha kubona minivare y'umwana ngo babone n'iya nyina uyu musore wigaga araza guhagarika ishuri kuko yafashe inshingano zo gukodesha inzu ubundi yatahaga kwase babaga muri getara abasore batandatu bakayisangira kwa mushiki yazaga kabi wanjye kwa nyirasenge cyangwa mushiki we none ubu yaryagaho ageze kuko urugo rwa rugendana ubu niba yaje kwa mushiki we akaryagomba no kubona rasiyo yo mu rugo
kandi kugira ngo umugabo w'icyubahiro mu Kinyarwanda agomba gutanga rasiyo akanayitahana, umugore w'imbaraga agomba kubafasha urugo rwe kubaho. Aba bana ingozi muri ahanga muravuga ngo umuryango ufite ikibazo, ingo zananiranye, none mugiye gufata n'abataraba bataraniga bataragira icyo batunga ngo basezerane. Nyamara minisitiri sikunda abivuga, avivuga ati Dr. Maria Valentine yatangaje ko impamvu zatuma abantu abangaba bashyingira ngo ari kuri iyo myaka 18, ati umuntu wuje imyaka 18 aba yemerewe gukora, ashobora kubona akazi hanze y'igihugu bakamusaba kuba yarashatse. Ngo ngira ngo izo ngero nazo twarazibonye aho bamwe batangiye boretse mubase Kambaze Valentine ku myaka 18 statistiques wagiye kubaza muri ntuza buri gihembwe mu mezi atatu ikigo kibarusha mere statistiques gitanga ikigereranyo cy'imibare ku murimo kandi kigatanga n'ibyiciro bakora barimo. None mu Rwanda umuntu w'imyaka 18 abantu w'imyaka 18 barangije kaminuza ni bangahe? Ubaka kantara ashyizemo siko kazabishingiro ryo uraho ku karere azajya ashingiraho. Umuntu ushaka kujya gukora hanze yabisabwe kaba ashatse yarashatse komeza aho bamwe batagiye babibona bikaba byababuza n'andi mahirwe ajyanye n'inshingano baba bahawe cyangwa akandi kazi babaho mu kazi ka leta. Mu nama ya minisitiri ni mutwereke umuntu watowe afite imyaka wahawe akazi ku myaka 18 kuba ambasaderi. Hari uwo muzi kubameya ninde nyine imirimo iraho yose ni iy'amaboko. Iyo mirimo y'amaboko yavuga ngo agomba kuba yarashatse ku myaka 18 mutubwira akazi official kaba gahari. Hari wigikasama arimo asimbuka pende mufatite gisome kugena agaciro k'imirimo yo mu rugo nabyo ntiri kumvikanwaho. Mbere yuko tuvuga icyo cyo gushyingirwa kankubwira icyo gushyingirwa abandi bantu ahubwo murene niba batari aribo bari inyuma y'uyu mushinga. Valentine akaba yarumvise igitutu akagira ngo arimo arumva abagabo bakuru bagiye gushaka utwana banyogokuru muri mu nteko muhaguruke mu rwane badushakira impamvu uzi ubutaha umushinga w'umuryango uzaza uzaza ari uko abagabo bagomba gushaka abagore barenze umwe. Ahubwo se ako kantu ko bakibagiye akaba ariko kari ahubwo yaba ariko kaje karawundi kuki bataga yaba ariko kaje kuko abantu ni bakuru ubushobozi bwasanga niba ngiye uko bambona uretse sa bagasigama akantu bagashyiramo ingingo bakavuga bati sikovia mugore samu mugabo wemerewe gushaka abantu babiri abagabo babiri cyangwa umugore cyangwa abagore babiri ntibibe ku ruhande rumwe kandi bakavuga bati icyo gikorwa kugira ngo kibe ababari basanzwe banasamu wabanaga n'umugore we barasinyira imbere ya noteri ko yemerewe gufata undi mugore cyangwa undi mugabo kwakira mukeba buri kuri buri ruhande nta mfusho mbere mu mwenda banotera arizo ntuzo bazasinya zonyine bakwegura bakegura ninde basinya nguza n'undi mugore ninde wasinya nguza n'undi mugabo niba n'abagore buryo twebwe twafunga umwuka tugasinya kuko iyo nkuru yabayeho ariko umugabo wasinya ati ndagusinyesha ku ndi mugore gabo ikibazo cyasigara twibaza ngo yajya bahe nanye nkajya mbwani rero urasigara n'abantu ntashye ku mugabo wa kabiri kewe kawe hanyuma nk'uko nabambwira tusigare ku rugo rwa mbere insanzu niba bitekereza ntibizagendera ku mugabo gusa bigomba kuza ku mpande zombi uburinganire oya ubwo tube turiretse abagabo bumva twashaka mwashaka abagore babiri nimuduhe comment mutubwire muti n'abagore mushaka abagabo babiri noneho muhite munatubwira umugore yaba babahe umugabo yaba babahe ikibazo kivutse rero hano umwana yajya avuka bakamwita uwandi ayiwe nuko uyu umwana avuka ku bitaro umugore ari kubisabyari akimara kubyara uhemba yajya aza ari uko kakiri havuye gupima tuyivutse biragaga karuwa wa ubwo mu bitaro bashyiramo ntuza laboratwari kugira ngo nyine bizaruhanye gutyo ubwo ku bagore bizavaho ntabwo byavaho kuko tumuneko tubarusha umubare no gutora ntitwaryemera ayo ntitwikozeho ubwo rero ubwo bari baba benshi se tegereza amanda itaha tuje twese oya uzasanga ninge mugore usigaye n'utagiye mu nteko kuko ninge utabishobora ariko abandi bose ngo bambari itabaro amagani rwa rutonde nabonye harimo amazina menshi icyo nakunze nuko harimo abajene haba abagabo babo bakobwa cyangwa abagore ni abantu bakiri bato nibura bo bazajya bumva ibihe
soma rero ku bwa mbere kandi mu mategeko y'u Rwanda hazaba hagiye kubarwa agaciro k'imirimo rero umwe mu bashakanye akora mu rugo akazagenderwaho none umuryango utarangiye ku gaciro kakazagenderwaho abarirwa ibyo akwiye guhabwa mu gihe habayeho kwa kagatanya murabona hari ukuntu umuntu arwara indwara ngo ikomeye akaba wenda umutima udakora neza bakawukuramo bagashyiramo antifisho cyangwa akantu gakora nk'umutima kugira ngo amaraso akomeze agende ubwo ni moteri iramutse yibaniye na uribana ko n'ubusanzwe umutima w'umuntu niyo moteri nta kindi ukora baza bakavuga bati batire ituma umutima barangiza bagasanga mu bwonko hari ibintu bidakora neza bakabaga bakesitaramo imashini barangiza batire bakayishyira aha munsi y'ibere ya ya mashini iri mu bwonko ikora umuntu akagenda uriya muntu buriyo bagiye kukubaza uriya muntu abari kuri danje ingana iki y'ubuzima domoro none rero niba mutarimo kureba umuryango wacu wagereza kuri nima muri kuri bomboni imirimo yo mu rugo ntago twajyaga tuyibara kuko ishingiye ku nshingano n'imbaraga n'urukundo amategeko yacu rero haraza kuvamo ijambo ryitwa ubwuzuzanye hasigaremo uburinganire kuko njye niba ndimo konsa umwana barabibara oya icyo ni igikorwa ngo wakishyurira umuntu akagikora niyo mirimo kuko kubaka urugo ntago wabyishyurira umuntu ngo azabigukorera ndavuga abashakanye duvuga amazi bwo bataza kugira ngo nimiye ngushyira ku nzu urumva ni ukugira nyine hanyuma se kankubase mu rugo jyewe niba nari impari iyo ntwite niba batabyita umurimo ufite agaciro nzananirwa gukoropa no gukora indi mirimo y'imbaraga ko indi kubera uko umubiri wantwaye kubera ko ntwite igihe umugabo azaba akora iyo mirimo bizajya bitwa ko yakoraga agiye ntacyo nkora yego koko subwo ntacyo nakoraga wari wibungenza mugana w'abavandimwe kandi biri mu bitagize akazi mu giciro nta karimo hanyuma nabaga mvuye ku kazi papa w'abana banjye akavuga ati sikovi ukuntu uyu munsi yavugaga ibishanga bigakama icyo nzi cy'abagabo bazahabwa menshi uyu mugabo ararushye reka aba ari njye utera ipasi uyu munsi kandi nshyizeho umuntu yancana nka bibiri ahita bibara tu uyu munsi nkoreye bibiri numvise hari umuvandimwe ngo yarabibaze kuva bashakana umwe yari yigaritse undi ngo ntacyo yamaze muri urwo rugo ngo aramwirukanye ngo yabonye agakobwa gato ati ntabwo ikintu umucamanza avuga atereka mbibabarire indaya mu buhorandi gura ngahe bati ijoro rimwe se bati nta mayero nta mahi sinzi amafaranga yabo uko bayayita bayazi bayambwire atuyobare mu manyarwanda ni ibihumbi wenda 30 mumaranye imyaka ingahe ati 25 wamuhaga kangahe mu cyumweru ati mu cyumweru habaga arimo kabiri hatari ko hari igihe cy'umweru kikurikiranyije cyose barabara yari ari mu gashomeri ati igihe twabaga turi muri guma mu rugo byari buri munsi babishyira hariya bati yabyaye abana ngabangaye batanu bati Cristiano yishyura ngaho umugore umwe wamubyariye umwana bati nayo bayashyira hariya barakomeza bati hari umunsi tubwira indi mirimo yawe yarakoze ati yantereraga ipasi umwenda umwe kwa dobi nangahe bati ni igihumbi babara imyenda yambaye iminsi yagiye kazi babishyira hariya bati tubwira indi mirimo waba warakoze ati nigeze ndwazaho yararwaye ndamurwaza mu bitaro bati igihe kingana iki abantu bano ba keya baba ku bitaro bishyura ngahe Faisal bati bamuhembaye bayagushyirireho baramubarira birangira avuga ati ubureho mugiye uramwishyurayo hanyuma utwara imitungo yawe bibaze bisanga umukobo yari muri mwe minasi harayagomba kwishyura umucamanza ati iteka nakwishyurayo imitungo ye dusanze bihwanye n'ukuri buyatware ayagusigayemo muzi guko murangiza urubanza mugambwa ati rero urabona nk'umuntu twabanye nk'inshuti wowe genda ushaka uriya mugore wawe nta kibazo genda guma ariko niba wumva utamushaka ndagucumbikiye ariko nta mitungo ufite n'indyo uyifite birangira gahe bamucumbikiye nyirakampya nawe yumvishe ko umugabo asigaye muri mayinasi harimo imyenda acaho aravuga ati dorere rinda mbana n'umuntu utagira n'urwa rwo kwishima ikigali abagabo ntibahari cyangwa inyarugenge iri tegeko riramutse ritowe rero
mbarira iyo mirimo uko tuzagira ngo mu gihe bagiye gutandukana iyi mirimo izagibarwa hagati y'icumi na 39 by'umusaruro mbumbe w'urugo umucamanza karewe ugena impuza ndenga umuntu azajya ahabwa ikigaragara mu bantu bagomba kwangaje umucamanza wize ibintu byibarurisha mibare kuko imibare wari wabona nigezemo na theatre ya comedy bakina ikintu abantu batandukana baje kubatandukanya ati muza n'ibintu bashyira abana hanze yarafite abana batandatu agashyira gasahane hano na hano bakashyira gasahane bakashyira gasafure na hano batyo bageze no kubana umugore avuga ati buretse nibahagarare uko bakurikiranye uwa mbere bamuha umugore uwa kabiri bamuha umugabo uwa gatatu bagiye bagenda batanu uwa nyuma w'amezi abiri abaguye ku mugabo tubwo turagatwara tugende umugabo aravuga ati atuye ntabwo namushobora ati hano twagabanaga turinganiza ku mategeko avuga kuki wumva ari ngiri umushobore kandi twagabanye se batwaye isahani nkatwara indi ngatwara isafuru ugatwara indi n'abana ubwo nuko umugabo atoya ati turabisubiramo kugira ngo ntangire mfate uwa mbere nari namuguhare ngo wari umuheraho kugira ngo wanyuma aze atoye tubwo twarangije umugabo biranyaruka ati niba ari uko bimeze reka twongere tubivange ubwo tubane kuko ibi tugabanye sinabasha kubitwara naha rero uyu muryango uri gusigasirwa uyu muryango uri guhanganishwa nigeze nkoresha ijambo abantu bambwiye bati siryo abafeministi n'abandi ngo bemere uburenganzira bw'umuryango ariko igihe cyose amategeko azinjira mu nzu ukundo mu nzu ubupfura urukundo ubumuntu biba byaratoye nta nubwo ari nkaryavu kuko ivura imena munsi y'urugo rikagusanga mu rugo kubera umuyaga singaruka zihame ntabwo ari ingaruka zihame abantu barimo gutekereza umuryango barimo barawutekereza nka software turimo gushyira mu mashini ntabwo barimo kuwutekereza nk'ikintu kidufasha aho tugomba kugumana nk'abanyarwanda kubara amasahane tukabara imirimo komeza umbwira muri uwo muryango bigeze bagera ku gika cyo kugabana ibyo abantu bazanye hari umudepite numvise wabivuzeho umuntu azashoreye menshi zingana zifite na plante nshya hariho amasaha yo kugabana mukagabana itaje wubatse urara mu kirombo ucukura none ubwo bagabanye imirimo yo mu rugo nimutubwire no kugabana ibyo twashatse mu itegeko ry'u Rwanda ry'umuryango jye nabonye umuryango utagikeneyemo urukundo ukeneyemo itegeko ubwo ari imibare gusezerana bibisezerana avanga mutungo muhahano pointre muhahano ibyo wasanganye umuntu wibe hariya imyenda tuzafata tutaraba tutwara abanye tubariyo iyo wafashe ntaraza wimenye muri bya bibindi wari usanganywe kuko urugo umuryango hariya mu minsi ngo yarazanye ngo ku itegeko ry'umuryango rikemura ibibazo ndagira ngo murebe iri tegeko iri tegeko ni nka ponsezi irimo irashwanyaguza umuryango icaho imitwe nta buzima turi busigane n'itegeko nirisohoka abantu barabasaze nashyiremo na kontara y'iminsi tuzamara gushakana nabyo bigire kontara none niba umunsi namesha imyenda bagiye kubibarira igiciro umunsi umugabo yahashye ntazanye ibyo kurya ari we wazanye umuceri tukabibarira igiciro murumva mu rugo hasigaye iki urukundo ni iki urukundo ni byose urukundo rubabarira byose rwihangana byose gutandukana niba birebere kuvuga ngo niyo dutandukana tugabana iki ariko iri tegeko ariko utuntu turi mu nzu ntabwo wibuka itegeko ryari ariko ubu niri mu bitabo ngo umugabo afate umugore we ku ngufu bibaho umugore se ubashaka ko bagufunga ntiyavuga atejo yamfashe ku ngufu none se uje gupima iby'ubuhanga agasanga iyo mibonano yarabaye itandukaniro ry'ingufu n'ubwumvikane bizavayo si wa munza niwo kwa kidi bazaguterekaho wo gusuzuma ubushake uko bwanganaga niba ari ibintu mwigira ntabwo tuzabishobora i Rwanda ubu se tuvuga yuko abasore n'abakobwa nibajya gushyingiranwa dufite ibibazo biri mu muryango reka tubare ibyo duhangana nabyo mwikurura ibindi ngo mubirohemo reka hano twari dufite umuriro waka waburaga amazutu iri tegeko ni mazutu umuriro ugiye kwaka twari dufite ibishirira umuntu ashobora kwibaza ngo guhera ku icumi kugeza 39% kuki se bagarukiyeho cyangwa bahereyeho imirimo usigaye mu rugo akora niyo koko mikeya pa raporo y'umushahara w'150,000 wagiye ku kazi undi agasigara akora umunsi wose imirimo yo mu rugo ishobora kuba ifite igiciro kiruta icya umushahara wo hanze hano ngewe ndimo ndavuga ngo nibashyingire abantu bakuze nibura 21 umuntu abarangiza kaminuza icya kabiri
nibareke ibintu byo kuvanga ibintu byo mu rugo udahabwa agaciro igihe bagiye kuko iyo tugiye kugabanya nsenga abantu batandukana ntabwo umucamanza yabazaga ngo wakoraga iki cyazanye amafaranga niba yari ari mu rugo yita ku bana atarakoraga ntabwo umucamanza yabirebaga kuko nabyo byarakaze sibyo noneho ahubwo cyasigara hano muri iri tegeko hasigaramo kwibaza ngo usezeye nivanga mutungo muhahano umuntu nanatekereza kujya gutandukana n'undi aparo afite imitungo ye ajye yibuka iyo bahashye bahari niba njye nari nsigaye mu rugo ndera abana wari kukaza amafaranga wazanye yavuyemo iki icyo bari tuzagabana kuko wenda nanjye gusigara mu rugo hari icyo byagufashaga ku kazi wagiyeho kuba nagiye kukazi ugasigara mu rugo byamfashaga gutuma nanjye nta nsanga urugo rutekanye ibyo bigatuma nzana umusaruro mwinshi ahangaha wumve honora bure atikiza ngo afite ahubwo kugira ngo mvuge ngo mu myaka itanu bamara kubyerekana ahubwo nyuma y'imyaka itanu tukavuga ngo ariko dukurikije aho tugejeje dukurikije ibikorwa byacu uko twaba uko twanditse ko tugiye gutunga urugo tugiye gutunga abana bacu inzu dufite imitungo dufite ko ari iyi muri iyo myaka itanu ko rwo bavuga ngo ariko noneho tubigenze cyangwa tubitandukanye kuki turindira ba bantu bagiye kuba bamarayika imyaka itanu ku mwaka wa gatandatu akagwereka ingeso ze mwaretse abantu tukabara umutungo w'ibyumwazanye n'undi byazanye none iryo vanga cyangwa imvangura cyangwa ubwo buryo bukagera ahubwo noneho bukajya bavuga ngo urugo rwacu tugiye kurutunga gute of course hari aho mwagejeje ariko ikintu cyo kutagira responsibility buri mwaka uko umucuruza dekararabira ye muri yaka y'umuryango nibanditsemo ngo dore ibyo ninjije nibi buri mwaka dore byatunze urugo dore ibyo twatwerereye rubanda umuryango hariho umuntu nyakubahwa wagize ikibazo amaze kuvuza ababyeyi b'umubyeyi umwe muri abo uwa mbere ararwara amujyana kumuvuza mu Buhinde uwa kabiri aramuvuza birangiye kubera na turomu umwe yagize no gupfusha ababyeyi be ateye dere dutandukane ngiye numva ngiye kuruhukira mu kindi gihugu ibyo ngibyo ntabwo byandikwa mwaretse ibyinjira n'ibisohoka bikaba byandikwa ko twese twize gusoma no kwandika ibyinshi bigendera kuri momo inyuma y'igihe runaka bakajya bihitiramo bati murabizi nimureke ibyacu tubivange ku ngugu mwari mwateye intambwe rwose ndabyemera ariko muri komisiyo muzongere mubitekereze ngo tujye tugaragaza ibintu mbere yuko tuba uyu mudepite aracyari ku rutonde rw'abazatorwa mazina ye ni Ndera yitwa Munyangiyo Theogene aba muri heshyaka ishyaka abamo mumunshyire ku rutonda z'imbere uyu tumukeneye mu ntego ibintu niba ruko muzi ko mu bihugu bimwe byo muri aka karere kugira ngo ubone umusore n'inkumi basezerana baragenda bakabana bakabyara imyaka itanu yashira n'abana ari bakuru ukabona umugabo aje gusaba no gukwa ni ukuvuga ngo arakonfirima neza ko umugore abana nawe niwe azasazana nawe ariko ibyo niba atari ko iwacu bimeze niba harimo gusezerana kuvanga umutungo muri iri tegeko muri uyu mushinga w'itegeko sosiyete sivili nimusohoke abagabo namwe muvuge abagore muvuge igihe haje gatanya n'imibare nibwo bavuga ko harimo gatanya n'imibare n'ibindi bintu byose mujye muvanga ibyaje birimo byo kuvanga ngo nitudasezerana ivanga mutungo bisesuye bya bindi byose ngo bizwa ko ntamukunda dorere ariko biteza ibyago mujya mu mibare ushobora kwikururira ibanda uzi ngo wazanye umugabo uzanye ibanda ryo kukwiba wikururiye umukobwa uzi ngo wazanye ikizungerezo ubonye umugore muzima w'umutima nawe uzanye umujura wo gutwara imitungo imyaka itanu urega umuntu ufite intego yayishinyiriza ko dufata keredi muri banki y'imyaka icumi tukayishyura none wananirwa gushinyiriza ngo uzagabane n'umuntu etaje eshatu waraje uzanye ibiyiko bibombora rutanda nabyo bya pirate waguze nyabugogo none icyo bintu ni ibiki itanu ukayigogera wayifunga ukajya unamwoza ukamuheka turiri noneho ugatangira ukaza ujya kuri pano z'abagabo bafite abagore beza ugatanga ubuhamya itanu yashira akakubona icyari intama akikunkumura ingwe igahagarara bino bintu umuryango niba wukuremo ibintu by'amategeko amategeko biyarunda mu muryango niba yarunde hanze none ibibazo byavutse se umuryango biyoborwe n'amategeko n'ibiri hariya icyambere niba gusezerana nicyo giteje impagarara zo gutandukana amanywa n'ijoro niba sezerana ivanga mutungo muhahana pointre haba n'abantu babyemeje koko niba bahari ibyo ngewe mfite n'umugabo wanjye afite tuvuga tuti ko mfite inzu ebyiri ukagira ebyiri nkagira ibi ninde ufiteho balance kuri undi
dusanga wenda n'umugabo wanyu ambwira atako rero nako kankagushyireho umukunzi ntacyo ariko umuntu yikoreye ibiprato yaguze Mateus bibambo arukana yashyize mu kintu z'abasudira cy'amabata araje nyuma y'imyaka 5 afunze umwuka arasa n'umuntu uri muri bomboni 5 yashira mukagabana hoteli mukagabana company mukagabana cyose hari umunsi waraye kwa muganga kubera ko pressure yazamutse muganga akakubwira ati kora buhoro nyira mwizi uwo munsi wewe wari urimo kujya kuri pressure hariya muganga kugabanyiriza pressure gutera ishinge za hato na hato hari habaye igitaramo kinyamibwa yaraye ahamiriza wamara guhemba kugarutse yajya kugabana akavuga ati mushaka ishoka mwase hagati nuko amategeko abiteganya amategeko ubwo twageze kubijyanye n'imibare ahubwo byanjye kuvuga ngo babaze imirimo bagira bate nibabare muhahano basezane muhahano imirimo nakoze bavuga bati umukozi wo mu rugo mu Rwanda ukora iyi mirimo ahembwa ngahe ku kigero cy'ifatizo mushahara cyaheze ngo mukabati k'umugabo ntibuka izina urimo urumva bavuga bati rero sikovi ubwaba mu rugo agakora iyi mirimo akonsa arari joro umukozi usanga utonsa umwana utabyara we twabara ko afite agaciro k'ibihumbi 60 ariko ubwo uyu nguyu yakora iyi mirimo wabarirwa 200 nge najya ntihembwa 500 wahembwa 200 nubwo atajya kukazi ariko niyo byitwa akahembwa bikitwa ko mu rugo iwacu hinjira 700 ubarema agaciro k'ibikorerwa kuko barebye ako gaciro bikaba gutyo bikarangira kugira ngo niharamo ko habaye muhahano ajya avuga ati ngiye nafashe kredi nkajya nishyura ibihumbi byanjye 300 umugore ntacyo yishyuraga atari ko nawe yinjizaga 200 harayitatangaga kuko yabikoze bakabibara bakaba ari byo bagabana kuko hano haje imibare pe hano birasaba ko haza umunyamategeko wize statistique nazo akazongeraho akaba ariho aminuriza aka ibi bintu bazanye no icyo ntemera ngiyewe Scovia sinemera ko umwana w'imyaka 18 arongorwa cyangwa arongora ashingirwa yemewe n'amategeko nibitemewe n'amategeko ntibikwiye kugira ngo abahirengayo buretse kugira ngo hiyongere uburyo bwo kugira ngo abakobwa bacu n'abahungu bacu barangize kaminuza kugira ngo abana bavuke mu rugo rwiteguye kurera kuko basanzwe nibararangije n'amashuri akanyiza sogondere ntaje muri kaminuza nibura kuva ku myaka 14 kugera 21 yarari mashugurika ashaka bizarero wazaza ashaka uzavuka azabona icyarya icyo kintu cyose inkemera ndagihakanye nanirenga yobora se mugihe irenga yobora irenga yobora ntirikwiye kuba kuko umuntu iyo yiswe muto yitwa muto irenga yobora ntabwo rikwiye kuba abantu ushaka gusanga cyagiye twitaga stage cyabarambiraga niba bavuga ko umuntu agomba kugira aho hajya kuko ari umugore n'umugabo ako kazi niba kajye mu bujuje iyo myaka amahirwe mucike kandi ministri azaje kubitefa mu Rwanda rwacu amahirwe yacika mu mategeko yemera ko perezida umuntu yiyamaza ku mwanya wa perezida umuntu utarashaka adafite imyaka runaka yemera uwo mwanya wabuzi ko muri sena yacu hatemerewe kujya umuntu uri munsi y'imyaka 25 hagiye nta bitekerezo bafite ababifite ariko bishobora kuba biguruka kandi sena irashaka ibitekerezo bitangiye guhora bigomba gufata iby'abantu bose bafashe bakanje bashwanye gurishika witime muretse ibishingwe ndebe ko mbonamo zahabu mutabijugunye ya ibi mwasize irange buretse ndihanagure mutabyitaza haba ari ibyondo none gushinga urugo kucyo ari cyo kintu ariho ubuzima bw'igihugu n'abantu bushingiye ngomba gufata wa muntu ukifata uduserifi ngomba ngo umuryango nishingiro ry'igihugu isi byo kubaho isi yose none na bibiri igeze ku muryango itanga amahama akomeye abantu baraza kuvuga ngo kera ba mama ko bashakaga na ba data muzi cyabiteraga inzu ya papa yabaga yubatse hagati hano ari se ari mukuru we uyu ari se wabo uyu ari se bakikije uyu mukobwa washatswe muri uru rugo n'uyu musore bagakomeza bakaba abana agakomaga kuri imisa niyo baramukazi bahasanze cyangwa bakeba be umwana yavuka yabatazi koza umwana mura mu kazi w'akabarima roza umwana mukeba we cyangwa umugore w'umugabo wabo nyirabukwa akabara hari umwana akitwa umwana mu muryango ari nayo ya magambo tuvuga iyo dushyingira mwana wanjuje mu rugo umwana nk'abandi bamusiga mu gasikata mu manegeka bagataha rusizi umwise ko ari umwana uje mu bandi gute mu muryango ko agiye gutura mu manegeka mu gitondo Samuel akamuhubuzamo hatahanago bahatura agatangira kubungana ibitaro ibiragonako
ubwo si uwo mwana mugiye gutangira ugiye kwimuka mu manegeka niho yari yakodeshe niho yarashoboye basanze inziza amazi azamutwara agiye hari inzu nzima asanze bidakunda atagira akazi uwo muryango ntubaho itegeko nirisohoka rigasohoka saa sita z'ijoro zuzuye nzaryubahiriza saa sita z'ijoro n'umunota umwe n'isogonda rimwe kuko ryasohotse ariko umutimanama wanjye nge Scovia n'abandi wenda badukurikiye babyemera nk'uko mbyemera aba bana ntibakwiye gushyingiranwa ikindi tugiye gutuma abagabo bakuru bashaka ababana ku muvuduko uri hejuru akavuga ngo nari mfite umugore babandi bifuzaga gusambanya ababana mubahaye itegeko ribaha kubaryama kuba bagira abagore icya kabiri ntabwo mu muco wacu mu Rwanda umwana w'umusore w'imyaka 18 gushaka umugore w'imyaka 40 bibi nkuru cyane bikaba urwamenyo bivuga ngo abasore batoya ntabwo bo baremerewe ntabwo na waremerewe ntabwo azaba yemerewe gukora ibyo kuko umuco wacu usa nkaho bikiri induru bivuze iki rero bivuze ngo abana b'abakobwa nibo basa nkaho barabasheshe babashumurije abagabo aba bana bagiye guta ishuri turacyafite ikibazo cy'uko abakobwa barangiza kaminuza ari bake bazamuka ari benshi iyo bigeze muri kaminuza barabura baba bagiye heza babujuje imyaka y'ubukure bagashaka agiye hagataho hagataho barimo kurungura njye niko mbyumva abanyamategeko kandi impungenge z'aba bantu ziri mu nteko zirumvikana ariko ni umushinga w'itegeko please societe civile musohoke muvuge umuzatangira gukora comment ku itegeko rya simu byageze ku karere kabyara ikibazo ngo banze kunsezeranya ivumira itumu iri muherekeza tujya kuburana woye ahubwo itangira ivuga iti yarakwiye kudasezerana kandi itegeko riri mu bubasha ngaho mwaje izingemwe ntidutume ziraba imbuto nitwemera ko ziraba imbuto mwitegure muzirye zisharira zaba ari indimu zaba ari ntihagaraga cyose byo harije niko babyita zaba ari amaronji ikizeramo cyose mu gitegesha amaboko yombi gusa umubyeyi wese urebera iki gihugu iri tegeko bakwiye kurifata bakaribaga umuryango ntabwo ari ukubaho umuryango wacu ushwanyagujwe n'ibyitwa ibigezweho umuryango wacu urarangiye ngira ngo iri tegeko umunsi rizasohoka ese haba hari ahandi barebeyehora iri tegeko niriramuka risohotse rigasimo rigashyirwa hariya nk'uko uyu mushinga umeze bavandimwe nshuti tuzakoresha umugoroba wo gukurikira iyo cy'umuryango wacu buri muntu agenda ajye mu rugo yimenye kuko umuryango uzaba ushwanyaguritse umuntu agiye kubaho cyari umuryango kibaye urukiniro icyari umuryango icyari ishyamba kigiye kuba igiti muzaze dukore twikokoreho amashami y'umuryango duhagarare bwuma tuba igiti ngaya ngo sintashye we ni ku byumva heze wa muntu we umwana we wiburiye amahirwe niko jyewe mbyumva aba bakobwa nimubareke bakore sitaje y'imyaka ingahe kuva ku 18 kugera kuri 21 nababwira iki hasi hejuru abasore bacu bibuko uzi ikindi gitangaje none se ko gushyingiranwa ari 18 baba bazi ko umuntu azemerwa gukora imibonano mpuzabitsina ku myaka ingahe none ntayo ntayo ubwo umunsi yashyingiro niho azatangira gukora imibonano mpuzabitsina wabonye akazi umuntu akora nta sitaje yaciyemo baranyica barukora mukinyi cyo gukina ntakwishyushya ni ukuvuga ngo uyu mukinnyi azajya ava mu rugo abyutse kwa kundi yirohe mu kibuga kine ingo zacu zose zigiye kuba amavubi abonye ariyo gutsinda bibora abagabo aka kazi kagiye gukora watabanje kumenyereza umwuga bite ni ukumenyereza akazi ikosi irabanza bakamubwira bati bashyiramo bikavuga kocokoco bigaturika uko wirashe ikirenge wari burase kure akabanza akabimenya ubu se hano iyi ntambara igiye kuzatangira abantu birasa ibirenge mwirirwe mugira umunsi wo niwo muryango dufite uwo niwo muryango tugiye koro ariko imana y'u rwanda idukize iri tegeko abategetsi musinya bwa nyuma itegeko muzarijugunye mu bishokoro mubabwire muti mutware iri si ryo shingiro ry'umuryango ndabashimiye